Hello, how is in Rwanda? Muraho neza nshuti zacu. Turabaramukije mwese aho muherereye hirya no ku isi. Turahari twebwe hano how is in Rwanda kugira ngo tubagezeho ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye. Ngira ngo nkuko muri kubireba, muri kubona inzu hano muri no video muri buze kubonamo inzu ebyiri. Harimo inzu ebyiri zikodeshwa. Ariko muri inzu ebyiri hakaba harimo iyo muza kubona igurishwa inzu ya etaje iyo niyo iza kuba igurishwa izo nzu rero imwe zose zikaba zikodeshwa ku giciro ngiye kubabwira igiciro iyi ngiyi mubona iyi ngiyi muri kubona irakodeshwa amadolari 1,200 urabona ko ari inzu nini ahantu hakoreramo business cyangwa ukabamo urabona ko n'ahantu hagari ahantu ushobora kuhashyiramo restaurant ugashyiramo restaurant bar ugashyiramo hotel guest ibintu nk'ibyo nshuti zacu rero iyi nzu ikaba ikodeshwa nk'uko muri kubibona ikaba iherereye hano mu Kiyovu hano hafi y'umujyi wa Kigali ahantu bita ikiyovu nyine murahazi kubamenyere hano mu Rwanda akaba rero ari ahantu hasobanutse rwose muribuze rero no kubonamo indenzo ya etaje kodeshwa yo amadolari 2,000 ikaba igurishwa 3,300,000 uwazishaka rero kuri izi nzu akaba yahamagara hano muri hawuze mu Rwanda kuri telefone 0788935301 cyangwa akatwandikira kuri email francois@gmail.com nshuti zacu rero zahabuze mu Rwanda mukomeze kudukurikira muri benshi kandi rwose turahari twebwe turahari ku bwanyu kugira ngo dukomeze kubagezaho ibyiza byinshi kandi bitandukanye murakoze cyane rero mukomeze kugira ibihe byiza bye.